kera nkanjye niganye ibirenge nageze mu wa gatandatu ntarambara inkweto mu mwaka wa gatandatu primaire ku buryo kuri fete nyine isoza nibwo nyine nambaye inkweto ubwo rumva nari narakusanyije uduceri kwa kunda abana babika urange kuri fete nyine nzagire ndavuga nese wagera ugasanga wa muntu nyine mwari mu rungano rumwe ukabona ubuzima bwaranze pe none wamubaza ugasanga afite abana nka 4 5 kandi ugasanga ni wa mwana wanyuze muri situation nk'iyanjye atari ko namurushaga n'ubwenge ahubwo nyine niko ariko abemera Imana ariko abaye ngo niko Imana yabigennye ariko nje nkaba narasiragorinze nkazamuka ubwo itagira igitekerezo nazanye ganiriza inshuti zanjye babo twiganaga muri kaminuza nabo dukorana mu isango naga ni hari abana bamusanga bakirwaye amavunja dukora iki cyo gihe byari muri 2014 hafi na 5 ubwo ntabwo twakoze uko dushoboye dufata amakaye ugasanga umwana avuye mu ishuri abura amakaye na uniforme urabizi ko uburezi leta yo yafashije uburezi bwo ari hafi ubuntu uburezi ni ubuntu ariko ugasanga hari imiryango still itabona uniforme y'umwana inkweto twongeye kubasuhuza rero kandi tubahanye ikaze mu kiganiro cyacu muri kumwe na Clement Keza nk'ibisanzwe umutumirwa wacu uyu munsi akaba ari umunyamakuru witwa Gutamani ibindi arabyivugira ikaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane Clement nkuko bivuze nitwa ubundi amazina ya nyakuri nitwa Buryakera Jean Paul bakunda kwita Gutamani gute Gutamani byaje gute Gutamani ubundi Gutamani ni ikidage bivuze Gutman Gutman rero ubwo nkuko bivuze umunyamakuru wa Isango Star amaze imyaka igera ku 8 urumva ndo musaza hano mu kazi hano munansanze uretse kuba umunyamakuru nkaba ndi n'umuyobozi w'umuryango utari wa leta witwa Nufashwa Fasha Organization nawo ni umuryango nashinze nkaba nkubereye uhagarariye mu mategeko nkaba ndi ingaragu y'imyaka 30 y'amavuko urebye uruhungu urebye Gutamani rero wenda iby'umuryango byo turaza kubyinjiramo cyane ariko ndagira ngo baze tubwire Gutamani nk'umunyamakuru ni muntu ki Gutamani nk'umunyamakuru nkuko nabivuze ni umunyamakuru guhera 2012 aho ngaho ndi umunyamakuru wabyize kuko nagize amahirwe yo kwiga muri kaminuza nkuru y'u Rwanda mu ishami ry'itangazamakuru n'itumanaho itangazamakuru rero narutangiye muri uwo mwaka wa 2012 hano ku Isango Star Steve ni igitangazamakuru nkoreye imyaka igera ku 8 urumva ko kariyeri yanjye itangazamakuru imaze imyaka itari mike kandi nkora cyane mu bintu bijyanye n'imyidagaduro entertainment infotainment ibintu byo kuinforminga abantu no kubeducatinga ku buryo itangazamakuru ni ibintu nakundaga nkiri na mutoya ku buryo numvaga nta kindi naba nta nicyo nashobora betse itangazamakuru nisanga ndimo birantunze nicyo navuga kintunze umunyamakuru buriya rero kubaza abanyamakuru hari igihe bigorana no kuvuga ngo asubiza ibibazo utari wamubaza nk'ubu ngiye kubaza nti byaje ryari wabyiyumvisemo gute usibye ko nyine ushaka no kudevelopa nawe yego kuri icyo kera nkiri mutoya mu giturage aho nabaga aho nigaga amashuri abanza numvaga mvuka mu karere ka Gatsibo umurenge wa Ngarama ahantu bita Ngarama mu ntara y'Iburasirazuba n'ahantu niga muri primaire nakunda gukina umupira ariko nkunda no kumva imipira nkunda urubuga rw'imikino nkunda ibintu byo kwentertaininga abana kuko nabaga mu club atandukanye nyuma none ngeze muri Troncome nibwo natangiye gukunda ibintu bijyanye n'itangazamakuru bya sport nyuma ahubwo sinzi ahantu byaje guhera nyuma nkomeje muri superieur kuko nize Center West Rwamagana Shingana Media Club bwa mbere nibwo zari zikiza ubwo nyine twagezaho amakuru ibiganiro ibintu birakomera ku buryo hari n'abantu bakomeye bajyaga baza ndabyibuka muri 2010 ubwo nari ndi hafi kurangiza secondaire haje bamwe mu bakinnyi baharuna n'abandi batoza bari bagezweho byari muri campaign y'igikombe cy'isi nogeza match abo bantu baza kundeba naho twogezanyaga bavuga ati ariko nyuma naje kujya kwiga itangazamakuru iby'umupira biragenda nisanga mu muziki kuko nawe narawukundaga umunyamakuru w'imyidagaduro
amakuru y'imyidagaduro ndetse n'ibiganiro bya animation gutyo urumva ni inzozi zabaye impamo kuko nabonaga nta kindi kintu nashobora nyine uburyo microphone nyine ndyohera numva nta kindi kintu gisa nabyo ku buryo kumbwira kumpa nk'akazi yego nagakora ariko byibura mfite nk'akaganiro nimukora nyine akazi ko muri office nagakora ariko nyine ku ruhande ukafite nka weekend nifite agasho ndi bukore numva ari byiza cyane urebye rero nk'uko wabimbaje itangazamakuru natangiye nyiri mutoya abantu banyinspira ba Jarambere Gatare abanyamakuru bari bagezweho icyo gihe nza kubikunda muri abo ngabo bakonspiraga hari n'umwe wigeze ugira amahirwe yo gukorana nawe cyangwa se niba kuganira nk'iminota nk'ingahe of course hafi ya bose hubu kuko urumva naje kwiga itangazamakuru ngira n'amahirwe yuko nkiga aribwo nahise mbona opportunity yo kugera kuri radio mbona stage mbona ndabishoboye agakomeza ukore nka Jarambere Gatare turakorana n'umuyobozi wanjye n'umuntu arabizi ko wamwinspiraga cyane narabimubwiye cyane urumva n'inzozi umuntu aba yarahoranye abandi yenda nka radio zigenga zigitangira gukora abandi bo twahuraga nyine tugahura ati hari nabo twahuye hari ikintu gitangaje hari nk'abo najyaga yenda ntabwo ndi bubavuge hari nk'abo najyaga nandikira nyine nkiga nko muri secondaire mwazamfashije nkagera kuri radio nyine nyuma tukazahura n'abanyamakuru nawe ahubwo nzi andi ariko atazi ko ari wa wundi wamwandikiraga nyine nkumva ko nkishima nkavuga nende nabigeze hanyuma ubwa mbere uhura na Jarambere Gatare cyangwa se bwa mbere umubona wabyitwayemo gute ubundi kugira ngo nze mu itangazamakuru kubera nigaga mu itangazamakuru n'itumanaho hari lecturer wanjye ubu ni umuyobozi wa Radio Rwanda Rudo Havugimana kubera nyine tuba tugira stage academique ni wamfasha akaho kambwa ati hari amwisango iranje nka test urumva kubera nigaga itangazamakuru nari mfite ibikoresho mfite recorder nkajya decoding utuganiro rimwe nza kumutinyika kuko natekerezaga najya kwimenyereza nkabo ndamufasha ndamwumvisha ndamubwira nti ngiye numva nakora ibi ngibi ni wazashakiye ahantu nyine ahambwira ngazambwira ngo stage academique nitangira ubwo yasi nyuma za no kuyobora isango none ngera amahirwe guhura na Gatare none nyirizina nyine ndamubwira ukuntu mwemera niki bafata nk'umwana mu rugo urumva hano maze imyaka 8 uretse gato hari ahantu uri gusimbuka nyine ndi kuvuga umubonye gutya reaction yawe ya mbere yabaye urumva kubera iyo ugeze ahantu bwa mbere unafite ubwoba unafite ubwoba kuko urumva utege nyine narishimye ariko urumva ntabwo wabimugaragariza ukajya uhora nyine umwubashye wishimye ariko nyine ku buryo noneho kubera nk'umuyobozi no kukuganiza kwa kundi baduha briefing isanzwe urumva byanyuraga kurushaho nyine urumva nkumva nkuko namwumvaga nkahuza n'inama ari kutugira niyo mpamvu ubona nyine umuntu yabaye mu itangazamakuru akarebamo umugabo ntekereza ko na nyuma yanjye hari benshi nabo banyuze mu biganza hano bagiye baza mu stage nkagenda mbafasha kugira ngo nabo byibura buriya umuntu mu buzima ugufasha wa mbere ukumva ko aragufashije ni umuntu utuma inzozi zawe ziba impamo ni ukuvuga ko pe gufasha umuntu nk'ubu nkanjye nko mu itangazamakuru mbikora nta kindi kiguzi kuko nanjye nzi uburyo naribwaribwaga kugira ngo nzaba umwe mu bantu nyine expressing ibibarimo. Hanyuma uyu munsi wowe hari nk'umwana wenda akaba yaraje akavuga ati gutamanyura inzozi zanjye nifuzaga kumera nkawe, iyo ka yigeze kubaho cyane n'ubu ngubu kuri social media baranyandikira bambwira ati guta like your voice, dukunda ibyo ukora n'iki, nifuza kugera ikirenge mu cyawe. Aho ngaho mbagira inama mu buryo ntago ndi bani bamotiva abantu ariko utamuhana fact, kumubwira wenyine ngo uzabigira nubihanira ntago ari ibintu bigize. Kuri nge ikintu nkunda kubabwira ndababwira niba ubikunda uzakomeza ubikunde, kandi ikintu ukunda kirakuvuna kugira naho uba wumva wanabivamo ariko ugakomeza nyine ugahatana. Ikindi mbagira nk'inama yo kwiga itangazamakuru, yenda kera byabaga bigoye kuko ishuri ry'itangazamakuru ryari rimwe, kaminuza y'u Rwanda, ariko ubu ngubu hari amakaminuza yigenga kuko kubyiga, kuko harabibwira ko yenda harabibwira ko impano hari ukugira impano, hari ukubikunda no kubyiga. Ibyo bintu bitatu iyo bihuriye hamwe bibyara ikintu umuntu atatekereza. Ariko hahandi nyine usanga umuntu yiyaminiye mu bintu nyine ukavuga ati kabisa uriya none nta hantu, ariko kwiryo kuvuga ngo tara idafite
imiyoboro ngenderwaho kuko itangazamakuru biga rifite techniques na tricks n'ibiki byose na values utazizi ntandi wazikuretse mu ishuri n'ama training urabizi abari makeya training abantu bashya n'ubundi naza training abandi banyamakuru urumva rero iyo umuntu agize amahirwe kubyiga biba karusho ikindi nkabambwira numara kubyiga kinagufasha nibyibura uzatangire muri kaminuza ubwire ko ushaka stage ukigera mu ukiyandikisha ntare buryo ki aba editor tuziranye dukorana kaza bakagutestinga babona ushoboye bakabwira bati bidukorera ibi kuko buri tangazamakuru ni ikintu biga muri progress ntabwo ushobora kuza ibyo watekereje imyaka 10 byo kujya uhita ubigeraho ako kanya experience bikonta ukazamuka gutyo bakugeza aho wifuza ikindi nanone ni specialization ntabwo ntekereza ko mu itangazamakuru wajya muri sport wa showbiz wa politique ibiki fata umurongo uvuga uti yenda nje ni showbiz nta kindi ngiye kwibandikanya nacyo gusa yenda nkabizi itangazamakuru twarize ibintu byinshi ku buryo ibyo bagushyizemo n'ubundi ubishobora ariko byiwe bifashe ariko nabyo ari ibyo ukunda wowe icyo ukunda ubona nyine wowe uri for muri cyo akaba ari cyo ujyamo biragufasha cyane hanyuma gutamani uyu munsi umaze imyaka 8 imbere mu myaka iri imbere uratekereza kuzaba uhagaze gute nyine mu itangazamakuru mu itangazamakuru iki kibazo mbajije reka nanjye mvuge ngo ni cyiza nkuko nyine aho tujya tubazaga yaga ikimbajije ikibazo cyiza bano kukura mu itangazamakuru ni kugenda ugira experience biragoye guhita yenda navuga ngo nashinga igitangazamakuru ariko hari mugenzi wanjye twatangiye procedure te company ya consultance muri media numva ni ikintu cyiza ku buryo tuzajya gukora experience dufite izitangazamakuru tubyiga tubyumva tubikunze kandi hari ingero zigaragaza ko twabishoboye muri ubwo buryo bwo gukora itangazamakuru ariko nanone twigisha abandi kunyira uburyo dukora consultance babikora bate ese mu banyamakuru yenda tubwire niba ari showbiz ikiganiro cya show kuki twumva ikiganiro cya showbiz cyaba hejo kikazima uburyo ushobora kudiringa na audience kugira ngo ikintu kigire sustainability ibintu nk'ibyo iyo company rero deja yabaye kuba registered ubu ngubu bejeje ubundi muzanya mutwe mu bikorwa nk'ibyo twateguye ama training yo gutraininga ni gute abantu bakora inkuru ni gute gutyo tugapartneringa n'ibigo by'itangazamakuru bari bwo buryo kuko ibitangazamakuru ntekereza ko ntago nibona ibintu byo gushinga ikinyamakuru cyangwa ikindi gitangazamakuru ntekereza ko itangazamakuru ko imyaka izagenda iza bana ryagiye rizamo na technology bizagera aho rwose umuntu ukora itangazamakuru barakari umuntu nyine bibeshejeho bitunze cyane ko buriya itangazamakuru kubera kubibona inspiration buri rugushaka gusanga mu ngeshana hari umuntu wifuza kuba umunyamakuru barimo harumbwira ngo nizibi ngo nese ngo byakunda ambwiye wowe ukurikiza ibi uzagire gutya wa umunyamakuru ushobora no kumunyamakuru rega ntibarize ibidukikije specialize warabyize no ga specialize muri bya bindi wize kera ntabwo twese tuzavuga showbiz tuvuga amakuru y'abastari itangazamakuru rigira ibyiciro byinshi hari n'ibyo kwandika ibintu nk'ibyo rero umva itangazamakuru ngiye numva n'imyaka yanjye kugenda iba myinshi zageraho nyine bwaza consultance nivaho kwandika ibitabo n'ibiki gaya nguko hanyuma reka noneho duse nk'abinjira muri nufashwa yafasha byatangiye gute tubwireho ku mateka yayo uburyo wabitekereje njya mbona nyine inshuro nyinshi uba wasuye abana ukabashyira ibintu tubwireho okay mwakoze nufashwa yafasha nkuko nabikubwiye navukiye Iburasirazuba murenge wa Ngarama akarere ka Gatsibo intara y'Iburasirazuba niho mu rugo niho nakuriye igice kinini hafi cy'ubuzima ariko nyuma nza kugira amahirwe yo kwiga nakuze nk'abandi bana abasanzwe bo mu cyaro noneho by'umwihariko ngiyewe kurira mu muryango utishoboye rero udafite basic needs kuba hari ugustragolinga kugira ngo nyine umuntu surviving nza kugira amahirwe yo kwiga ubwo hari abo twiganye muri ibyo bihe bamwe basigaye inyuma bamwe batagize amahirwe yo gukomeza ngenca muri ubwo buzima noneho ngera naho niga kaminuza uburyo nangije
na masters narayirangijwe nyuma y'Butare nakomerejeho urumva masters n'ubundi mitangazamakuru wapi ni ubu ni ibintu bya development studies masters of art in development studies ni ukubera impamvu nabyo ndazi kwigarukaho impamvu nabyize biri related na development nyine kugira ngo nufashwa yafasha menye bya bitekerezo kuko ngewe ubundi shingira kuyuko utakora ikintu nyine utagifiteho ubumenyi ntabwo cyashoboka ubwo rero nyine narangije segonderi bigoye njya muri kaminuza ngeze mu mwaka wa 3 ubwo rero narageze ku Isango deje ntangiye gufata ku dufaranga mbese nyine rwa rugendo ndavuga nese nkajya nsubira gusura imiryango n'abaturanyi ngenda ko nari maze nk'imyaka myinshi ntagera nk'imyaka nk'itatu n'itanu ntarasubirayo ndavuga nese wagera ugasanga wa muntu nyine mwari mu rungano rumwe ukabona ubuzima bwaranze pe none wamubaza ugasanga afite abana nka 4 5 kandi ugasanga niwe mwana wanyuze muri situation nk'iyanjye atari ko namurushaga n'ubwenge ahubwo nyine niko ariko abemera Imana ariko abaye ngo niko Imana yabigennye ariko nje nkaba narasiragorinze nkazamuka ubwo itagira igitekerezo nazanyiganiza inshuti zanjye babo twiganaga muri kaminuza nabo dukorana mu Isango ndagani hari abana musanga bakirwaye amavunja dukora iki cyo gihe byari muri 2014 hafi na 5 ubwo ntabwo twakoze uko dushoboye twadufata amakaye ugasanga umwana avuye mu ishuri abura amakaye na uniforme urabizi ko uburezi leta yo yafashije uburezi bwo ari hafi ubuntu uburezi ni ubuntu ariko ugasanga hari imiryango still itabona uniforme y'umwana inkweto gahunda y'inkweto kuri buri mwana urabizi ko kera nkanjye niganye ibirenge nageze mu wa 6 ntarambara inkweto mwaka wa 6 primaire ku buryo kuri fete nyine isoza nibwo nyine nambaye inkweto ubwo rumva nari narakusanyije uduceri kwakunda abana babika urange kuri fete nyine nzagire ubwo karakanyuzemo ariko ubwo tukadukusanya ibikoresho biki n'ibiki tugashyira abana tugashyira none tubona ko ari ikintu tugomba gukora mu buryo bwagutse tukamenya ese abana dufashije abo twasubije mu ishuri mu cyo gihe ba mbere tuzabareka gutyo gusa turavuga tuzabakurikirana tubigende dute rero urumva ni kwa kundi tukonsirita ubuse kubikorwa gute mu Rwanda menya ko amategeko mukora stati mugira komite kwa noteri mikoranire n'umurenge n'akarere RGB gutyo ubwo turabatse ibintu rero tubigire serious turebe ko twafasha aba bana ubwo rero nyine nabitangirije iwacu kuko niho hantu nari nzi neza kandi burya charity stangirira mu rugo ntirarangirira hari ujya gutera uburezere garabwibanze urumva n'ubu niho tugikora ariko nitubona ubushobozi tuzagura ubwo icyo gihe abana basuye mu ishuri twatekereje uburyo ki burana imiryango akenshi mirire iki biba bigoye tubategeka ubundi yari na gahunda ya leta hari uturima tw'igikoni tutangira tuboroza inkwavu buri urukwavu rororoka cyane kuko nanjye nazoroyeho kera zirororoka cyane ku buryo murebye nawe ubwo zakuzura urugo zikaruta n'abantu ubwo nyine ugakora izo kugurisha wikenuza utuntu nk'utwo ngo tubikora gutyo tubona imiryango iri kugenda ibona ubushobozi hari aho nyine zaje kurwara tutamenya nyine nanone tutarabona n'abavolonteri bo kubigisha kuko njye sinizi ibintu bijyanye n'amatungo tuza kubashumbusha inkoko kugira ngo bajye babona amagi n'iki birazamuka gutyo kugera ubwo twageze naho tubaha amatungo y'ihene tunashimira byibura abagira neza kuko twagiye tubikora twagiye tubona abandi bantu bavuga ati biriya bintu ni byiza ubwo twarazamutse none tugeze dufata n'ababyeyi aho ati umwana ntago umwana kumufasha ni byiza ariko se umuryango wo bimeze bite kwasi kubukene buturuka n'iki akenshi nawe dushaka gutekereza ku kintu cy'imyumvire uri imyumvire nayo ni kimwe mu bintu bishobora naje kubimenya nyuma ndi kwiga masters nyine tuvuga kwiga ku bukene nyine imyumvire undi murashaka guhindura imyumvire ubwo ababyeyi dushyiraho porogaramu y'ababyeyi usanga ari ababyeyi bazi no kuboha ibiseke ibiki imisambi mu rugo iwabo ariko nanone ntatekereze se kandi matiyeri biturukamo n'ubundi ni ibintu biboneka ahantu baba bari ntatekereze kuvuga ngo rubyaze umusaruro none tukababwira tuti mwebwe mwishyire hamwe mukore koperative nk'akantu k'agatsinda mujye why not mwanizigama mwituremo komite mushake konte muri sako buryo n'umuntu ugiye kubatera inkunga yabona ko muri ahantu hamwe ababyeyi barabyumva baboha ibiseke buri wa kane barahura w'icyumweru ubu ngubu biteje imbere rwose bajya bagabana baguriranye
matera bagorana ibiki ku buryo ubona ko hari icyo byagiye bitanga. Ubwo twabikoraga kugira ngo nanone nubwo dufasha abana bitazabyaye ngo barampa barandora bimwe byakimuhana kurumva natwe babizi nta hantu twakuraga funds ifatika ku buryo biba bigoranye. Ubwo tuzamuka gutyo bigera naho dutekereza ubifura zacu, ariko nanone ubwo abana bacu barigaga b'imfura hagenda hiyongeramo abandi buri mwaka ku buryo ubu ngubu abana biga primaire na secondaire bamaze kugera kuri 50. Ubu imfura zacu zari gukora tronco nuko nyine haje bya covid twari tronco ba mbere. Ubwo nyuma twahise tureba turavuga tuti mu bice by'ibyara kenshi biragoye kubona nk'abana kwiga nasari, kuko usanga umwana ajya kwiga kuko muri abo bana twari dufite ari umwana wari ufite imyaka nka 14 ataragera ku ishuri. Turavuga tuti ibintu bishobora kuba bitoroshye. Nasari ntago ziri hose, naho ziri nanone nizigenga benshi zirahenze. ECDs leta nayo iracyashyiramo imbaraga kugira ngo haboneke ama ECDs byibura hatatu mu kagari. Abantu dusanga umwana n'ubundi yirirwana n'ababyeyi be mu gishanga, ana yagiye guca inshuro, ana yagiye kurya n'abana babigiragamo impanuka, ugasanga umwana yari guhinga hafi y'imigezi, umwana yenda kwakunda abana bakina akagwa mu mugezi. Ariko byibura dutekereza ko byibura umwana akiri mutoya akaba ari kumwe n'abandi muri iryo rerero, umubyeyi akajya mu mirimo ye. Nyine bijyanye na nasari twarafashe gutya tureba ko ibyo ubwo burezi bukenewe, turikusanya dukodesha inzu ziraboneka, abana baratanga itangazo, ariko tukareba ba bana nyine batishoboye bo mu cyiciro cya mbere byibura n'icya kabiri, byibura bakeya ariko abenshi ari mu cyiciro cya mbere. Ubwo turakusanya twiyambaza inshuti n'abavandimwe ku buryo abana twaboneye n'ifunguro rya mu gitondo rya saa yine n'igikoma bakanywa. Leta iza kutwunganira duha inkongoro muri gahunda y'inkongoro ku mwana. Abana umwana ukabona yenda yaje atameze neza atangiye gute. Ubu ngubu abana bacu nabo b'imfura ubu bari nko mu wa kabiri primaire. Ubona ko nyine ari abana bishi, ubona ko cyari igisubizo kugira ngo byibura izo mbogamizi ziveho. Nuko nyine gusa nyine inzitizi n'ubushobozi twabakoze ibyo bintu ahantu henshi. Yenda umuntu ushobora kumva turi kubivuga akumva naho iwabo birakenewe, ariko nyine nk'abantu nabo ku giti cyabo bakagize iyo initiative, aho basengera, aho bagira gute gutyo. Urumva rero muri nufashwa yafasha muri rusange n'ibyo bikorwa dufite. Ariko twaje gushinga n'ikipe y'urubyiruko. Urumva abana bacu nyine biga muri primaire na secondaire bafite ikipe, hari n'ababyina danse traditionnelle, kuko biradushobokera kuko ni abana baba ahantu hamwe, baba mu miryango yabo. Twe duskejaringa dushyira kuri gahunda igihe bahura, tugashaka twagize amahirwe tubona n'abakorerabushake bafasha ibyo umwana yize mu ishuri muri wa mwaka twita ubushomeri, akaba yokipa abana. Ubwo natwe twagira ikiboneka akamuha iyo motivation, ubwo nufasha dusaba ibinze gutyo. Gusa turi kugera tubona abantu babyumva, ubundi byatangiye nta muntu byumva ati se biriya bintu ni ibiki bari abantu ariko gake tukavuga tuti nka library suye nyuma gato nka library twashinze abantu dufite center abana bigira, twarebaga wa muntu bya bitabo ufite utagisoma. Ubu ngubu mu ngo z'abantu ubona harimo ibitabo batagisoma, kandi igitabo ukaba waragishatse warakibuze ariko utazi aho wagikura, bikaba bibi rimwe babana bakabica. Ariko twe turabaza umuntu ufite igitabo atagisoma akiduhe, tuzabikarasa bitewe n'ikigero cyangwa n'iby'igitabo kivuga. Ntabwo habura umuntu uzakagisoma, cyane cyane nko mu byaro rero kugira ngo uzabone library. Ubundi umwana wo mu cyaro yatinyaga n'igitabo. Igitabo ni icya mwarimu, nicyo ku ishuri, ku buryo gutanuka umwana igitabo ngakigenda nyine bumva bidashoboka, kuko njye n'ubuzima nakuriye bwo ndabizi nabayemo. Urumva umwana atinyuka akasoma igitabo agakina n'abandi. Uba abana nk'umwana urangiza iwacu muri nasari muri ECD tuba dufite byibarangiza nyine afite nk'iby'umwana zo mu wa kabiri wa primaire ya kera, azi kuvuga amazina y'ibikoresho byo mu rugo, mu ishuri, gusuhuza, gusenga, kuririmba mu rundi rurimi, kuba yasuzuza umuntu, kuba bagakora akadialogue gatoya. Urumva biba ari ibintu byiza biruta kwa kundi umwana yaba akubita ya myaka 7, 10, 11 kubera kubura ubushobozi. Ugasanga umwana rega nk'ariya anijya akura niba abona mama wenda ahinga ibijumba cyangwa se ajya guca inshuro ahantu ari yumva ko umukire wawe undi mama wakura ibijumba ariyo ayifuza kuba nkawe. Ariko umwana yakunze ishuri akaganirizwa, akaza hano bakamumotiva,
umwana akora yumva ko ishuri, umwana akamubwira ati ntubona ko mujya mundira kuri televiziyo cyangwa nyumva kuri radiyo, ati biriya ni uko nize, umwana ukumva agize ishyaka nawe ryo gusiga. Rero nufashwa imishinga uretse covid yajemo, twagize amahirwe tubona umuterankunga waduhaye ikibanza cyo kuzubakamo, ubwo hari naho Imana n'abantu kugira ngo ibyo bizabe, yindi ubutaha tuzaza tuvuga inkuru itandukanye. Hanyuma ngize amatsiko, ibikorwa muri bifite byinshi kandi bitandukanye afe byuzuzanya. Ngize amatsiko gutamani w'umunyamakuru kandi mu kazi k'itangazamakuru naho ubu hari ibyo bintu ubikora gute, ubihuza gute? Ubundi nufashwa afasha organization, numva no organization y'abantu, ntago ari nge ku giti cyane. Ukuvuga ngo turi abantu bageze nko mu 8, none ubwo yongewe inama rusange n'abandi bantu bageze nko muri 20. Urumva ntago ari nge nyine ubukora ibyo. Uvuga ngo ngiye mba mpari nyine nka founder, nk'umuntu wabishinze, nk'ubihagarara mu mategeko, ndira hafi ariko bitambuza nanjye kwitekerezaho, garanye ndikunda, akora akazi kama umugati, nkasabana n'ubundi buzima busanzwe nkabukomeza, kandi nshimira nabo dukorana na timu ya Nufashwa yose, cyane cyane aba volontaire baba ariyo bigisha abana, batekera abana igikoma, baraho hafi, kandi ubona ko nyine babikora nyine nk'umutima, ntago babona ko bikwiye kubikora. Gusa icyabaye nyine ni ukugaragaza, kubereka ati ibi bintu murabona ko bikwiye, byari bikwiye, bako batari kuzika ari byo, dukora iki rero tugafatanyiriza hamwe. Naho nkanjye ubwanjye rwose sinzi, ntago nabivuze ko ntariyo. Niyo mpamvu rero icyambere binsaba no gukoresha igihe neza, nkavuga ni amasaha y'akazi ni akazi, gutegura akazi ni akazi, kujya muri ibi ibintu byose bikaba ku murongo. Yego. Hanyuma dusa nk'abagana ku musozo, ndashaka kubaza nyine, urabona wowe wagize inzozi, donc hari ubuzima wabayemo, ugira inzozi urazikabya, noneho ufasha n'abandi, donc uri mu rugendo rwo gufasha n'abandi gukabya inzozi zabo. Akenshi usanga hariho nk'abantu nyine aba afite nk'izina, yakagombye kugira nk'ibintu akora bigaragara, dufate nk'urugero nk'abasitari mu buhanzi, mu mafilime, abanyamakuru, ibintu nk'ibyo. Abo bantu wabagiriye ihe nama wenda ntago mvuga ngo hari kuvuga inama wenda umuntu akumva ko ari kuvuga ko wenda andusha, oya, ariko kungurana ibitekerezo, nko mu buryo bwo kungurana ibitekerezo, uwo muntu wamufasha gute wenda ku buryo nawe yatekereza nk'igikorwa nk'icyo, kuko abakeneye ubufasha ni benshi. Ubundi hari ikintu kimwe bita social responsibility, kuba nyine uri muri societe wisanzemo, ubundi uranza ukibaza ese ndi responsable w'iyo societe ku kigero kingana gute. Uko byagenda kose, uko umuntu abayeho bigira influence ku bandi, nanone uko abandi babayeho birakwa influence. So ati nk'izongero warutanze waba uri umuhanzi, so gutekereza se umuntu unkunda nigarura umutima we, ese abayeho nkanjye, ese nyine ukagerageza kwiyumva nk'uko uwo muntu yiyumva, cyangwa nk'uko wiyumvaga hari undi ukunda muri icyo kigero, ugatekereza nk'ubu ngo wenda nuko wenda abantu batajya babikurikiza ari benshi, ate no mu buryo wenda buri sociale busanzwe, n'uburyo bwa business, ntabwo wajya gufungura company muri RDB, hari iriya social responsibility bagusaba, ese uko ushaka abakiriya ubu uzabafasha iki, n'ahandi wumva ibigo runaka byagiye gufasha abaturage n'iki. Rero buriya byakabaye noneho biri noneho mu bantu kabandi umuhanzi ndi celebrity mfite byose n'iki, kandi tujya tubona mu bihugu byatembeyeho birashoboka. Rero inama nabagira rwose pe, buriya niyo waba ufashwa wafasha nawe, nufashwa yafasha. Ndakunda gutanga urwo rugero kuko ndibuka no muri tukiga, usanga yo wegana n'umuntu umurusha amakaramu umuhereza, kandi nawe ugakomeza ukandika. Hari umuntu yagurike agahita ikaramu ikabishizeho mu kizamini, nawe niba ari umwanzi wawe mujya mushwana mu Rwanda mu kizamini, ugahita uyikuramo ukavuga ati akira. Urumva rero twakagize umuco wo gufashanya, kandi biba byiza noneho amplisi nk'abantu ba public figures. Buriya niba ubikoze uzwi, wa wundi utazwi n'uwo warabikoresha, nka wundi nyine uri role model we cyangwa se ari akarorero kuri wowe, warabikora usange hari undi ubibonyemo nyine bigiriye akamaro. Rero abastari rwose ndabazi benshi, yaba hano mu Rwanda utijyana kure, bagira ikintu bakora.
kuko ntago ibaza umwana abuze uko ajya kwiga kubera amaduzeni abiri y'amakaye kandi ushobora kwicaza abantu ukabasengerera karimo abisengera harimo kugaye yakwishyurira class yose nk'umwana gutya package y'umwana mu cyaro 20,000 20,000 y'amanyarwanda afasha umwana kubikoresha umwaka wose uniforme inkweto nizarenza bitatu cyangwa bine uniforme nazuga kubita uniforme y'umwana ukiri mutoya ntabwo yarenze 10 none ukaguramo n'amakaye n'amakaramu bihita bihura gutya n'utundi tuntu urumva rero hari babandi dusengera si byiza ni byiza pe kuba abantu basabana bakaryoherwa ariko nanone hanze gusesagura ngiye ntago mbyemera ndibuka ari umunyamakuru umwe yageze kuseka nigeze ako ntago yasetse ariko nyine nawe yabimbwiye nyine twagiye ahantu nyine muri press conference noneho urabona ari amakarine baduha n'ikaramu abandi bamwe barayasiga hari abahita bayasiga n'ubu utayanditsemo none ndagenda mbaza umuntu nyine wo muri hotel gutya bari batwakiriye ndababwira ni none se ibintu uko bisiga tutuntu ntawadufata akatwijyanira ambwa ati cyane none ndaturamasa twose nshyira mu ibage ngira umuntu ntabwo si ibintu kuko bikoze namwe se iyi karamu igura 150 hari umwana urinze agira mu wakana atarandikisha ku ikaramu yitwa big urumva nyine ni nk'urugero rutoya bya biri twe dufata nk'ibintu tudakeneye hari undi ubikeneye rero abantu tugira umutima wo gufashanya no kwimana kandi no mu muco w'Anyarwanda kera byarahabaga n'ubu rero birahari kuri bamwe ahubwo tubikwirakwize kandi tekereza ko nta wababara ko nta muntu wakeneshejwe no gufasha abantu bakeneshejwe n'ibindi bintu bindi ku ruhande ariko icyo cyo ni ikintu mbisabira inama zange nizo n'urubyiruko muri rusange dushyigikirane dufashanye usanga urubyiruko akenshi duhurira mu byishimo ariko umuntu yagira igitekerezo runaka ukaba utamushyigikira tukaba muri fete mu mapari ariko wagira igitekerezo cyenda cy'ikintu runaka ukabwida ndabashimiye uradushimira kandi ikibazo cya nyuma kitaraza ikibazo cya nyuma Gutamani mu rukundo ahagaze mu rukundo rero ndi single and searching ndi single and searching urumva nuko nisanze ubu ndi gushaka umukunzi pe okay reka mpite mubaza bya ndi mujya mubaza babandi mujya mubaza ushaka umukunzi umeze ute ugendera ku biki donc condition zawe nizihe ku muntu cyo koza ngiye nkunda pe nyine nkubwije ukuri nkunda nyine umuntu uzi ubwenge umuntu uzi ubwenge atavuga ngo waho ngenda wa mbere mu ishuri cyangwa iki nyine wa muntu ubona ukavuga ati mukobwa ubwenge iyo niyo kriteriya ya mbere ndetse agira n'umutima mwiza ibyo byombi ntabwo no kuvuga ngo wowe uzakunda uwo mwabanje kumenyana wowe ntawe uretse gwakunda n'umuntu utazi nyine ndashaka kuvuga hariho ko defudura urayizi ni ukuvuga ngo wowe ntabwo yibara wala kuko hariho abantu bavuga ngo umutima mwiza kwibaza se abantu bose ko bagira umutima ubwirwa n'iki umutima mwiza ibintu nk'ibyo apparence physique rero biterwa gusa nkunda umukobwa ufite umusatsi mwinshi umusatsi ku mukobwa nicyo kintu kinkurura nicyo cyambere umusatsi mwiza urankurura umusatsi rwose umusatsi urankurura pe umusatsi wonyine komeza utubwire kugira ngo abakobwa nyine bakunda Gutamani bamwe batangire bikuremo cyangwa oya ntabwo bose baze oya uretse ubwo bose baze ubundi uhita bose baze reka buriya reka nkubwire ntabwo umuntu yiremera hari dore naryo kosa rikunda kubaho njya numva kuko bati ndashaka umuntu umeze gutya na gutya finara mugasanga nyine wowe ugukunza umuntu nyine utandukanye n'ibyo ubwo muri make dushaka kuzabona Gutamani yabanye n'umuntu utagira umusatsi ariko buriya njye mbona influence ari imwe nuko ahari ari uko nkunda guhura n'abafite umusatsi hari muri hari igihe ukunda ikintu bitewe nuko ari ibyo uhura nabyo gusa utazi ibindi uko bimera rero rwose kirema imbabarira rwose ndi gusacinga urakoze cyane Gutamani murakoze cyane namwe ndabashimiye ubwo ibikorwa bya n'ufashwa yafasha n'ubundi turacyakeneye kubimenya yego muzanadusura turabatumye muzadusure mugere kuri Fedi ni byiza cyane itangazamakuru turakorana cyane kandi n'ukuri turabashije uko iyo hatabaho itangazamakuru ntago rwose ni ukuvuga ngo ntago ibintu byari kumenyekana wari abatugireho umugisha kubera ko ari itangazamakuru byinshi benshi nabo bakora ibindi bikorwa nk'ibyo barabitinyuka bumva ko bitabaho bimvaho ko nyine kuba
ku buryo wafasha umuntu ariko nawe wifashije ntabwo byari kumenyekana rero itangazamakuru mutabigizemo uruhare ndabashimira cyane urakoze cyane nawe